Muraho neza bakunzi ba M Media TV, by'umwihariko mwamaze gukanda subscribe ndetse namwe mutarayikora ndabashishikariza kuyikora. Uyu munsi tugiye kubaganirira ku kamaro n'ingaruka bishobora guterwa no guhekenya beterave, kimwe mu biribwa bifite intungamubiri nyinshi kandi gifitiye umubiri akamaro gakomeye. Mbahaye ikaze. Mbere na mbere reka duhere ku byiza byo guhekenya beterave. Beterave izwiho kongerera amaraso intungamubiri cyane cyane iron n'andi mavitamini, bikarinda indwara ya anemia yo kubura amaraso. Kabiri, ifasha umutima n'imitsi y'amaraso gukora neza, bigafasha gukumira indwara z'umutima. Gatatu, irimo antioxidant zituma umubiri urwanya umunaniro no gusaza vuba. Kane, abantu bakora imyitozo ngororamubiri bayikunda cyane kuko ifasha kongera imbaraga no gutuma umubiri ukora neza. Gatanu, ifasha mu gusukura umubiri cyane cyane umwijima ari wo liver. Noneho muri iki gice cya kabiri tugiye ku ngaruka zo kurya beterave birenze urugero, cyangwa se guhekenya beterave, cyangwa se ushatse wavuga ko ari ukuyikoresha cyane birenze urugero. Ese nta ngaruka byaba biteza? Ndakwibutsa gukanda like kuri ino video, niba utarakanda subscribe ukaba wayikora, ukibuka kutubwira muri comment icyo wifuza ko twazakubwiraho muri video zikurikira, ndetse ugasharinga n'ino video, aya makuru akagera kuri buri wese. Yeah, let's go. Igihe umuntu ariye cyane beterave ishobora gutera iseseme cyangwa kuribwa mu nda. Icya kabiri, ku bantu bafite indwara zimwe z'impyiko, kurya beterave nyinshi bishobora kubagiraho ingaruka mbi. Gatatu, beterave ishobora gutera ibibazo by'isukari ku bantu bafite diyabete niba bayiriye kenshi batabigabanyije. Gatanu, hari n'ababona imyanya ndangagitsina cyangwa umusarani utukura kuko irimo ibara ry'umutuku rikomeye. Ibyo ntabwo ari indwara ariko bigomba kumenywa. Muri iki gice cya gatatu tugiye kuvuga ku buryo bukwiye bwo gukoresha beterave. Ni byiza kuyirya mu rugero, kuyihekenya nk'imbuto cyangwa gukoramo jus ivanze n'imbuto cyangwa imboga zindi. Abantu bafite indwara zidasanzwe bagirwa inama yo kubanza kugisha inama muganga mbere yo kuyikoresha kenshi. Ni byiza kuyirya nk'ikirungo cyunganira ibindi biribwa aho kuyigirayo byose. Nguko uko bimeze bavandimwe, beterave ifitiye umubiri wacu akamaro kanini, ariko nk'uko mubibonye ni ngombwa kuyikoresha mu rugero kugira ngo itugirire umumaro aho kutugirira ingaruka. Murakoze gukurikirana iyi videwo, mwibuke gukanda like, gusubiza comment no kwiyandikisha kuri M Media TV kugira ngo mukomeze kubona izindi videwo nziza nk'iyi. Hasta la vista.